Turagushimiye wowe ukomeje kugaragaza ko ukunda ibiganiro byacu bitandukanye, kandi tugushimira nawe mushya wahisemo kudukurikira. Iyi rero ni channel ikugezaho ibiganiro bitandukanye byibanda ku buzima nk'ibisanzwe, ku ndwara zitandukanye ndetse n'uburyo bwo kuzirinda. Njyewe ubategurira ibiganiro nk'ibi ngibi nkanabibagezaho nitwa Japhet Ntakiruta Imana. Uyu munsi rero twaguteguriye ikiganiro kiri bugaruke ku kamaro ko kurya ubunyobwa ku buryo buhoraho. Mbere yuko dukomeza, wowe mushyashya utarakanda subscribe, turakwibutsa kuyikora, tugushishikariza kubisangiza n'abandi kugira ngo ibi biganiro byacu bijye bigera ku bantu benshi batandukanye, babivanemo n'ubumenyi butandukanye nk'uko twabyemeje. Urakanda ku kamenyetso gatukura kari hasi ndetse ukane no ku kamenyetso k'inzogera, ubundi dukomezanye. Mu buzima busanzwe rero, ubunyobwa bubarirwa mu muryango umwe n'ibihingwa nk'amashaza n'ibishyimbo. Nubwo ubunyobwa ku rundi ruhande ari ikinyamavuta, mu gihe ibyo bindi atari ibinyamavuta. Ubunyobwa rero bushobora kuribwa ari bubisi, bukaranze, kubutekamo igikoma cyangwa se kubuteka mu bindi biribwa nk'uko bisobanurwa n'urubuga rerare.net. Hari kandi amavuta y'ubunyobwa, akaba ari amwe mu mavuta meza akomoka ku bimera kandi arinda indwara zitandukanye harimo n'iz'umutima nk'uko byagaragajwe n'ubushakashatsi butandukanye. Ubushakashatsi inetide clinique ku bantu bakunda kurya ubunyobwa ku buryo buhoraho bwagaragaje ko bifasha gutuma amaraso atembera neza mu mubiri, ibyo bigafasha umutima gukora neza bikanawurinda indwara zitandukanye. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko kurya ubunyobwa ku buryo buhoraho byagabanya ibyago byo kurwara kanseri zimwe na zimwe kubera fitosterol ziboneka mu bunyobwa. Mu bindi byiza byo kurya ubunyobwa ku buryo buhoraho nk'uko byagaragajwe n'ubushakashatsi, ni uko bigabanya ibyago byo kurwara diyabete yo mu bwoko bwa kabiri, cyane cyane ku bagore, bitewe n'uko ubunyobwa bukungahaye ku butare bwa magnesium n'ibyitwa fibre. Ibyo byombi bikaba bigira akamaro mu gukumira diyabete. Kurya ubunyobwa rero ngo bifasha umwijima gukora neza no kugira ubuzima bwiza. Ubunyobwa bwigiramo ubutare na vitamine bitandukanye harimo zinc, manganese, cuivre, vitamine B1, vitamine B3, hari kandi na vitamine B5, vitamine B6, phosphore, magnesium, vitamine E, potassium, fer, selenium. Ibyo byose bikaba ari ngombwa mu mikorere myiza y'umubiri w'umuntu muri rusange. Ubunyobwa kandi bwigiramo ibyitwa folate cyangwa se vitamine B9. Iyo ikaba igira uruhare rukomeye cyane mu irema ry'utunyangingo dutandukanye tw'umubiri w'umuntu harimo na za globule rouge. Iyo vitamine kandi igira uruhare mu mikorere myiza y'imitsi yo mu mubiri w'umuntu ndetse n'ubudahangarwa bw'umubiri no komora inguma cyangwa se ibisebe. Kuko iyo vitamine B9 iboneka mu bunyobwa igira uruhare mu irema ry'utunyangingo dushya. Kurya urugero rukwiriye rw'ubunyobwa ni byiza ku mugore utwite kuko bifasha mu mikorere myiza y'umwana uri mu nda.
ibiganiro byacu nakagaruka. Turagushimira kuba wowe wahisemo kudukurikira uyu munsi. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel yacu, turakwibutsa ko niba waryohewe n'ibiganiro tukugezaho cyangwa se byagushimishije, ushobora gukanda subscribe ukiyukana kubisangiza abandi kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. N'ubutaha tuzahure mu bindi biganiro. Mwakoze.